niba batangizanga ngo bavanga ipaka irafunguye. Uyu munsi kujya muri Kongo bakaba batarimo kwemera ibyangombwa umuturage agomba kuba yarafite mbere y'uko imipaka ifungwa kubera COVID. Kandi mu by'ukuri leta yatanze itangazo ngo ifunguye umupaka. Nayo ubwayo yanze ni ubwo yabitangaje ntabyo yakoze. Kuko imipaka irafunze byo completely. Nge ntekereza ko n'abaturage bakwiye kwigira inama bakareka gukuka imitima bavuga ngo reka tujye ku mupaka leta yabivuze babanze batuze babyihorere. Reka rero nshuti bakunzi mudukurikiye mu kiganiro cyacu ka rubanda tubaha ikaze nk'uko bisanzwe buri munsi muri iki kiganiro aho tuba tuganira ku ngingo zitandukanye ariko uyu munsi Kigali imvura iragwa cyangwa izuba rivabaga nabonye ari izuba imvura wapi izuba imvura ahubwo iri mu ntara wowe mbese ubera hose icyarimwe oya ntabwo ndi Imana wari i Kigali ubona riva noneho no mu ntara iragwa umuntu arakora ko ariho mvuye imvura iriragwa ageze muri Kigali yose ukora nkunda ukuntu utabeshye umuntu wese arabibona ko uvuyeyo kubera tikyoke narinzi ko wambutse nk'umupaka ukagira aho wirasa hakubyiriye ashatse kujya kwa Samia Suluhu mbona ntabwo bire buvemo muraziriki tegarakira muraziriki aya naburago numva ngo mwanjye ruze kwa mutoye eh ni umwanya reka rero ngira ngo dutangire ikiganiro cyacu muri iyi minsi itangazo rya leta y'u Rwanda riravuga ko imipaka ifunguye ariko mu by'ukuri ntabwo ifunguye abifunguye gusa isi y'umuzi atangazo ubushize so bamwe ngo navuze ngo ndivuguruza mu byo ngo bihamahirwe umure umubonye none na bati mipaka leta y'u Rwanda itangaza ko ifunguye ifunguye atari ko mbyuke ntabwo ifunguye tega gisindi leta y'u Rwanda nyakuye nyine n'ajya wakotinze leta y'u Rwanda n'ibyo ndiwo nyine leta y'u Rwanda yivuga ko ifunguye ariko gende imu ndavuga ko ndafunguye kuko gye sindi leta y'u Rwanda usibye wowe leta kaba bisobanuye ibyo hari ikindi se hari ibindi bisobanuro ngomba eh ntizavuga ikintu kidasobanuye kuko kuko udafunguye leta yavuze ko ifunguye ubwo bavuga ngo a b ntibifunguye c d ntibifunguye naze numva ngo ntibifunguye ntifunguye irafunze ubwo nta bantu barabambuka bajya he bajya Tanzania ngira ngo abantu babyumvishe bashobora kuvuga ngo irafunguye ntifunguye nizo mpaka zihari ariko igihari nuko leta y'u Rwanda yavuze ko imipaka ifunguye ariko idafunguye ikindi iyi mipaka ifunze ntabwo yafunzwe na COVID. Hari yafunzwe na COVID, hari ntarafunzwe na COVID. Yafunzwe na COVID ni Tanzania. Indi. Oya ni Tanzania so dufite impaka ngaka. None wari uvuga uti hari uwafunzwe. Eh na Kongo na COVID, na Rwanda ni COVID. Yafunzwe kuri politique no Burundi na Uganda. Byaje guhindura indi shusho na Kongo irimo indi politique. Kubera ko nimo batangizanga ngo bavanga impaka irafunguye. Uyu munsi kujya muri Kongo bakaba batarimo kwemera ibyangombwa umuturage agomba kuba yarafite mbere y'uko imipaka ifungwa kubera COVID. Hari ikindi kibazo. Leta y'u Rwanda yavuze ko imipaka ifunguye, umukongomani uje baramwakira ariko umunyarwanda ugiye bagomba kumwaka. Ariko tukiri aho, abandi hari aho turibuze kuza kubyumva mu gihugu cy'abaturanyi. Ibyo minisitiri w'abagenda amahanga aribuze kuza kuvuga. Ariko nubwo leta y'u Rwanda ishobora kuba badufunguye ibi ngibi, hari n'izindi leta zaho naho zigomba kugira indi myiteguro yo zigomba gufungura. Noneho tugaruke twibaze Kongo itarigeze yita kuri COVID na rimwe. N'igihe twe twagiye muri guma mu rugo bo baracuruzaga. N'igihe twe imipaka yafungaga abakongomani baravuga twe nta kibazo umukongomani ugenda bakamwemerera agende n'umunyarwanda uza twe turamwakira. Leta y'u Rwanda niyo yafunze. Noneho kubera ko aribo bafite gahunda zabo za COVID. Bo nta COVID, nta gahunda za COVID bafite. Ariko ubu mu gihe u Rwanda rwo rwafunguye, Kongo yo nayo yanze gufungura yashyizeho amananiza yerekana ko itafunguye nk'uko bisanzwe se nayo ni none se abaturage bambuka batubusanzwe hari ibyuze eh hari ibyuze nk'ibihe bambuka mu buryo butatu ubwa mbere ugomba kuba ufite passport ubwa kabiri ugomba kuba ufite laissez passer ubwa kabiri atandukanye ubwa gatatu ni aba imirenge ituriye uko mbiza ariko ugafata example mu karere ka Kigali ko hari hunza imirenge ituriye yitwa za Kigina za Nyamugari za Hongaho zose zigwa abaturage ba Hongaho bemere kwambuka bakoresha iki utujito ukagenda ukamara masaha ngahe n'umugoro ukagaruka bona avuga hunza ubona hano muri Kongo nuko no handi rwo hina nuko bikorwa urumva hano Uganda ni indangamuntu rambuka nta kibazo ubwo rero ubwo buryo butatu niyo mpamvu wenda hari abantu banonosora kugira ngo barebe ubwo buryo barabunonosora bate bumaze imyaka bukora ahubwo abantu twibaze ni ikihe kibazo kirimo gutuma
u Rwanda abantu barukikije bose batarimo kubana neza. Ni nacyo kibazo gikomeye. Ntekereza ko uyu mubano ufite ikibazo gikomeye mu karere. Niba na Kongo abantu bavugaga ngo hambuka ibihumbi. Ibihumbi by'abaturage ibihumbi ariko. Kuko numwe mu mipaka muri Afrika umupaka wa mbere ucaho abantu benshi ku munsi umwe. Numwe mu mipaka itatu hajeho za Brazil kuri mipaka ya Amerika y'epfo nyine. Nimwe mu mipaka yambukaho abantu benshi ni itatu. Umupaka wa gatatu ku isi. Mipaka yambukaho abantu benshi. Uyu munsi rero abantu bahacura babarisha intoki. Ntibashobora no kugera ku gihumbi. Mu gihe hacaga ibihumbi hafi 11 ku munsi birenga. Ariko wibuke icyo bita ingaruka za COVID. Uriya COVID yangije ibintu byinshi. None se abantu banze kujyayo? Abantu banga kujyayo? Oya. Nyine abantu bagaracya. None se reka ngwereko. Nyine umupaka urafunguye. Abantu barashaka kugenda. Nyine reka nkubaze. Ubu ko bavuze ngo bazajya bageza saa 8 z'ijoro. Gusa ibyo natura ngo dufunge. Ubona bitajya saa 3 umuntu wese akaba ari urwanda no kugera mu rugo. Ingaruka reka ziravuna. Izo nkuru zikura. Ibyo Uganda irasaba. Muri Kigali se? Oya. Gisimenti ngo barabyina polisi kaza nka saa 10 ikavuga iti mwe na saa 8 byanze. Bavuga ati batariko mwavuze ko mukabara ariho bava saa 8 kugenda biremewe. Ati kandi urabona ko ndi mu muhanda n'ubundi mu gisimenti ni mu muhanda. Urumva rero polisi akambwira iti none ndabona uryamye ryama hirya hano ni muri kaburimbo imodoka itagukandagira akamuryamisha ku mapave. Ariko bwacyo akajya kubibazwa. Abibazwa nande? N'abamuryamisha. Reka reka. Nicyo ndimo nkubaza wowe se bavuga ko abantu kutambuka ari uko bakenye? Nje numvaga wenda biterwa nuko cya mbere hari kubanza kureba ubusugire bw'igihugu icyakabaye birebwa nande se n'abaturage n'abayobozi abayobozi abayobozi b'ukuru w'igihugu nyine umukuru w'igihugu dufata urugero hano mu Burundi siko hajya babigana hagati y'abagavana oya wijyana ku Burundi kuko oya ntabwo babanye neza byageze rwose aho abantu banakeka ko intambara iri burote y'amasasu itakiri y'amagambo katuvuge kuri Kongo bari babanye neza. Ariko n'ubundi umuntu wese ko nta kibazo kiri hano. Ahubwo cyaravuze. Kubera urari cyo ze? None se niba kidahari niki gituma Kongo yanga ko abaturage binjira? Nyine wasanga ari ibyo kintu uzanye. Ntibikize. Ntibikize. Kugira ngo nabo ko abone uko bambuka. Wenda barebye. Ndabona ikiganiro mbabwira ibyo nzi kuko urumva we nta n'ibyo uzi. Nta n'icyo bivugaho. Oya, ntabwo uvuga ngo ntabwo mbizi. None se urabizi? Ibyiko. Kuko hari ikibazo? Ikibazo nyine ko hari ibyo urabona unosora. Ntibikize nyine. Leta ntibizi nyine. Ese leta siyo irebera abaturage? Ntabwo bizi. Leta ntirebera abaturage. Abaturage mbere tima. None si bareberera ku gihugu kwitabareberera kuri Bunagana. Ku Bugande nabo. Kuko hari umupaka hano Kongo umupaka wa Kongo na Uganda wa Bunagana. Ari nacyo gice gishyiri cyegereye ibirunga bimwe n'inyeshyamba. Ko batabireba ibyo. Ko abantu bagenda nkuko byari bisanzwe. Kubafunga imipaka. Babigeze bayifunga hose? Bunagana ntiyigeze ifungwa. Noneho ni murambwira ngo Kongo irimo irarinda abaturage bayo ikabarinda ikareka kubarinda ku gice kiriho inyeshyamba igatinya kubarinda ku mujyi uturanye n'undi mujyi n'inyeshyamba zitabonaho zikambika. Buriya rero bavuga ngo ahubwo umuco n'akando kwako. Hari uwuhe muco nyine? Nuwuhe se? Ubwo rero ikintu gihari wenda sinzi impamvu wowe udashaka kubivugaho ariko ikintu gihari nuko uyu munsi Kongo n'u Rwanda ntibibanye neza mu ishusho imwe cyangwa indi. Ntabwo umubano uritwa izina ngo bavuga ngo hari bitumvikanywe ariko hari ishusho yerekana ko hari ibyo batarimo guhuza. Kandi iyo ibihugu bitananiwe kumvikana biniga abaturage kuko abaturage iyo barimo bataka leta nibwo igira igitutu. Nibwo yemera imishyikirano. Nibwo yemera kugira ibyo ikora itari bukore kubera induru z'abaturage bataka. Niba abaturage biru bavuga kubwira bati twari twarashinze amasoko y'amabagiro tugiye muri Nyamigoma none ntidushobora kuzambutsa. U Rwanda kandi narwo ngo rurasoresha n'ikibiriti kivuye i Goma kirasora. Ibintu byasaga nk'aho hari ibintu runaka bisora ubundi by'umuturage yikoreye utuntu mutwo barangura ari ibintu ubona ari uguhaha. Byahinduye ishusho noneho byagiswe ubucuruzi bya bindi bifunze umwuka ku buryo umukongomani akazana baragasoresha. Umunyarwanda ntibemera ko yambuka adafite pasiporo kandi ubundi bakoreshaga utujeto n'irangamuntu ntibayemera. Kandi buriya bakubwira ko ibyiza byo gutorera urusengero urumva inyungu zo hafi gutorera urusengero nuko iyo utagize amahirwe yo kujya gusenga byibuze batera ikorasi ukayumva ko ari uko buruturiye. N'ibyiza byo guturira umupaka
cyangwa inyungu ziba ku gutura umupaka no kufita amahirwe ruta wa wundi uri buve ikigali agiye ko agiye agiye ku mpaka wa Rusumo mu gihe umuntu wa Kigina agomba guhita abona ayo mahirwe yuko agomba guhita yambuka iyo bidahari rero urumva ikibazo kiba kiri nyine haraho kibonye se niruko we ntacyo urabona kandi uri ukigaragaza ko kiri muri Kongo nyine wacyumvise se ntabwo kiri muri Kongo kiri hagati y'ubutegetsi bwombi ariko nyine ni igihugu ubwo ikigali n'ubwo ikinsasa ariko se nkaho urebeye ahandi urasanga ikibazo kiri mu Rwanda cyangwa kiri muri Kongo kiri hombi kuko ntabwo umuturanyi yaba afite yakwanga ntacyo akwangira ntabwo u Rwanda narwo rwatangira gukora biriya nta kindi kintu hari ibintu batarimo kumvikana kandi ikindi twibutsa abantu ko intara ya Kivu noneho kuri iki gice cya Goma bayihaye umusirikare uyu musirikare atandukanye nawe yasimbuye kuko bazanye nyobozi ya gisirikare bareka igisivili kubera ko kira gice cyari gikeneye umusirikare ibyo byo biterwa n'amahitamo babonye uko bati ngo nagende yobore kubera none si impamvu yahaje urayiziyo kuko yaratangajwe impamvu bazanye guverineri w'umusirikare urayizi amakuru mperuka bari bavuze ko impamvu barazanye uriya musirikare ngo babonaga ko ari abantu ngo bakunda kwambuka urumva bakivanga n'imitwe bakagenda no kwivanga n'imitwe y'inyeshyamba ubwo rero niba barazanye umusirikare niba nkumvise neza kubera imitwe y'iterabwoba noneho yahagera nawe akavuga ati kuva i Rwanda birasaba ko abantu bibasiriye mu mitwe rero barinze harimo n'iyavaga i Kigali si byose uyu ariko ibyo ntabwo yigeze agira ngo apronense u Rwanda ko ariko bimeze nyine ntabwo abivuga ariko turimo turavuga amakuru urumva niba yaraje avuga ati ibintu bizabe akaba atarafunze umupaka wa Bunagana akaba atarakaniye Bunagana kwambuka ngo babe bafite abaturage bariyambukira bisanzwe amaguru nk'uko bisanzwe abaturanyi bagenda bagaruka ariko byagera ku gice kiriho u Rwanda hakaza kondisiyo kandi umuntu yaje kurinda imitwe y'iterabwoba yivanga mu basivili zeza rya rondo n'ibisambo byivanze akaba ari cyo cyari cyamuzanye noneho hano hakaba hari uko tubazo ba guverineri bafite ukuntu baguma bavugana ariko ikibazo ntabwo kikiri covid nta nubwo kiri gavana utuye hariya n'uyu ikibazo kiri hagati ya Kisekedi na perezida Kagame bakwiye kuba bavugana cyarenze ishusho yo kuba ari utuntu kandi ubu rero kamera nta kibazo cyari gihari basurana oya bihora bihinduka urumva hari amakuru yanciyeho niciye hariya ku nzira urumva hari ayaciye kuri ntuza urumva hari igihe inkuru igeze kuza idafite ishingiro ivuga ngo kudeta irapfubye yo hakurya muri Congo Kisekedi yari yagiye Addis Ababa mu nama ya AU ngo azi igitaraganya n'amatora ntiyabaye ibindi bintu byari butorwe kuko nawe yari mu bantu bagomba nyirango barimo barangiza manda yabo kuyobora nyine birazunguruka ntabwo tuzi niba hariho hari ikibazo gituma uyu mupaka udakora ariko ko tuve kuri icyo uyu munsi umuhungu wa Museveni imfura ye Kainerugaba bagarutse i Kigali agarutse i Kigali nyuma yaho yahaje hakaba hari uwari ukuriye ingabo ushinzwe iperereza ageze i Kampala avuye hano i Kigali bati tumukuyeho wagiye muri Sudani y'Epfo batoya ahubwo nagaruke mu gipolisi nanone baramuzana ntabwo nzi ukuntu i Kigali icyo gihe byagenze ukuntu hari ibintu bashobora kuba nta kundi byagenze no kuba birekaramye ntabwo nzi ukuntu bigeze babyishimira ntabwo nzi ukuntu byagenze nyine uburyo bishimamo n'ubutishimamo sinibuka uburyo babikozemo biraguma bibaho kugeza ubwo mu Rwanda batangaje ko bafunguye imipaka yose mu gihe twari tuzi ko Uganda ari bwo bufunze umupaka mu gihe twari tuzi ko ari bwo bunyotewe no ko twakira burafunga ubu baravuga ngo umuntu ufite ibihumbi 30 ari ipimisho cya gipimo cya covid cyo mu kanwa abagaye nibwo bemera ko wambuka murabyumva izo kondisiyo rero iyo uzirebye ubona hari icyo Museveni avuga ati i Kigali Kagame nabanza kibure muri makibura biraburira hanyuma i Kigali nabo bakavuga bati niba ari uko bimeze warage ntigere i Kigali ngira ngo mu majwi wenda katubanze tunayumve y'abaturage barimo kwambuka
bari bategereje kwambuka iyi mipaka bavuga bati twebwe turagenda nta kibazo ariko abakecuru bagezeho bavuga bati ubwo turunya twicire panya n'ubundi bagire bate baturasagure ha umukecuru akoresheje amatori ati zonya duce zanzira baturasagure ariko urumva niba umuturage ageze hafata ikemezo cyo kuvuga ati nzacaho bandasa usibye ko ntemera ko akwiye kwiyahura kuko haca nawe uzi ko bazakurasa no gukora igikorwa cyo kwiyahura ariko barabikora ariko se w'amahitamo ye yarayahe kugira ngo ataca muri iyo nzira yarayahe kugira ngo adaca muri iyo nzira amahitamo arokoroherezwa agaca mu nzira zemewe aroroherezwa nande niba aba perezida bombi bananiwe kumvikana noneho bigeze aho harimo kuwa haza muhungu wa Museveni Kigali kumanywana ninjoro ubari Kigali n'ubundi nyirango aherekejwe n'umugore we ano bazanye n'umugore n'ubundi bari kumwe bishize bari kumwe ntabwo bajya basigana televiziyo yatubwiye ko ari ufite umugore mwiza noneho ugasanga urwo ruhererekane rwo kugumaza amanuka abantu bavuga bati haravamo igisubizo ariko ushobora kubona ntacyo uje haje igihuhanya ngo cyandikwaga n'umunyamakuru wa Uganda avanwa na perezida agiye kuza oya yavugaga muri umuntu nawe yavugaga Salim Sare ari urugiye ariko hari n'icyabuze ko nawe Museveni yari agiye kuza nacyo cyari cyasohotse icyo nyango icyo cyanciye muri humye na ariko bavuga ngo urugendo rurasubitswe abandi bati nuko perezida Kagame atari i Kigali icyo giye kuko ntabwo yarahari hari inama yari yitabiriye ukibaza uti ngende ikibazo cyanjye mfite ni kimwe uku kutumvikana n'ibihugu duturanye uyu munsi tunavuga ngo u Rwanda ruteye nk'agacuma agacuma akagira umwenge umwe ntikagira idirishya umunwa rero w'u Rwanda ni Tanzania yonyine niwo munwa w'agacuma niba abantu batagiye Uganda ntibagiye Congo ntibagiye Tanzania none igikomeye kuri Tanzania kwambuka Tanzania ntabwo abaturage babikora cyane nk'uko bambuka indi mipaka yose ifuka kuko kwambuka ujye Tanzania birasaba kuca ku kiraro cya bariyeri nini cyangwa se twakwita ngo border nini ya Rusumo kugira ngo abaturage ntabwo biboroheye nk'ukuntu bajye Burundi cyangwa Congo bibasaba kugenda gusaba kamenya ngo turenze umupaka kuko nta mugezi bambuka no kujya Uganda hariho utuntu tw'utuyanja dutoya abantu bambuka hari agatuna se nubona ko bagira ngo narugo kurundi noneho igatunaho nta kintu kihaba mu majyaruguru y'u Rwanda n'Ubugande nta kintu kihaba bambuka nta kibatandukanye nta mugezi urumva abaturage bajya muri ibyo bihugu kandi kindi ibi bihugu biraha bifite imibereho ituma abaturage b'ibihugu byombi kubana ari amahirwe kurusha kuri Tanzania Tanzania wende Tanzania ikintu bakonsoma ni umuceri y'u Rwanda Tanzania wende irakira makamyo nari ya makamyo aza n'iyo kujya atambuka niki ariko ayo ntabwo ayo makamyo nubwo aza mu gihugu kikaba gifite ikinyungu ariko ntabwo hariho inyungu noneho uyu munsi rero nta munyarwanda wamukaje Uganda ariko natwe ibyitwa za mukwano Uganda warage hariya ya mata yabo yitwaga nguki Highland nibindi ntakiragera i Kigali kandi mu byukuri leta yatanze itangazo ngo ifunguye umupaka nayo ubwayo yanze nubwo yabitangaje ntabyo yakoze kuko imipaka irafunze byo completely njye ntekereza ko n'abaturage bakwiye kwigira inama bakareka gukuka imitima bavuga ngo reka tujye ku mupaka leta yabivuze babanze batuze babyihorere babeho nk'uko twari tubayeho imipaka igize ite ariko rero ikibazo ni kimwe niba leta ivuze ngo ibigiye bigomba gukorwa bimeze gutya abaturage bahita bumva nyine ko ari byerega tujye dusubiza tujye twemera tujye tugendana no ku mateka yacu yabaye mu Rwanda ibyo leta zabanzaga ibyo byavugaga ngo dukore ingibi leta ibyavugaga nibyo abaturage bageraga iki bahitaga bakora navuze ngo impaka irafunguye nje ndibuka cyaje ubwa mbere bava mu mpaka wa inoza bagatona barafunguye nazindutse rubika ndagenda saa 10 nari mpageze ariko se koko wajyaga gutara inkuru uzabanje mu kazi kwe wataraga ntanje ariko wahagera ukabona imodoka zivuye Nyabugogo zizanye abantu makwasiteri bahagera ati musubira hari kandi umupaka urafunga hano umupaka urafunga icyo gihe bitwaza covid bati ntago turashyiraho ingamba none se kuki bagiye gufungura bagiye gufungura barongera barawufungura bwa kabiri batara izo ngamba batarazinoza barongera bafungura bwa kabiri ubwo kwese n'abafungura rimwe n'iyo yose bafungura eh ubwo baravuze ngo bafungura rimwe yose ubwo baravuze ngo bafungura imipaka yose kandi nayo bumva idafunguye icyo ni ikibazo kuko yavuze gufungura yavuze ngo arafunguye buriya ntwa icyo ni mpamvu nyene urukiko niba yavuze ati runaka tumugize umwere cyangwa arangije igihano cye otomatika ahita asohoka agataha nicyo kinemera ni nka rozi ni nk'umusifuzi ya FCF ngo ni kata y'umutuku ari gugasoka mu kibuga nta kuna majadiriano cyangwa se ibindi biganiro niba leta ivuze ngo bafunga imipaka imipaka barayifunguye umuntu agende yambuka uko arasazwa yambuka ni yo reality
urumva ikindi cyo gutangira ngo hari indi biganiro bishingiye kugeza hari ya ko nta ministre uzahacya kubiba bagiye kanumba bagafata indege bakagenda ikirere nta wigeze agifunga uzi ikintu nakundiye ko ikirere batagifunze nuko bafata ibyemezo byo gufunga no gufungura nta uca ku butaka n'ibyo navugaga nanjye ati nanjye byo vuga n'ibyo barakaraga bakavuga bati mipaka y'ikirere turayifunze nta uzaca mu kirere cyacu ari uwo none se izi ambutiyaje no kubura imodoka hari uwo ministre utega imodoka aragira ngo byakabimeze gutyo ariko se yaratambuka polisi kabaza zizamutoze muri imbere nagiye ubwo yamenya gute ko abagenzi bari ku muhanda nteruka umbwira ngo uri leta none se ubu ibintu dukorera ni ibiki ariko se ko ibintu mukora abaturage abaturage baryaga nk'ubu nyirango nabyumvishe ku ijwi ry'Amerika niba atari BBC abaturage b'i Bujumbura ko uyu munsi bavuga ko imbuto zabuze isoko u Rwanda rutse twafunguye imipaka ariko ngirango shingiro Albert ni ministre w'ubanyi n'amahanga w'u Burundi abantu bamwumve bumva uko sobanura umupaka w'u Burundi n'u Rwanda urafunze hari ibiganiro turimo yavuze ko wanda nubwo turuze ko mwumva ariko yari yavuze ko nubwo leta y'u Rwanda cyangwa igihugu cy'u Rwanda ari byo cyakoze ariko nabo ubwabo bagomba kugira ibyo babanza gukora bakozogera gatuma nayita bagatumiza itangazamakuru bakaza kubwira ko mupaka n'abafungwa reka tumwumve twe kumuvugira icyo gihukibanye cyafashe ingingo zo kugurura ni byiza mugabo na twebwe ku ruhande rwacu umunsi twafashe ingingo yo kugurura tuzoyinamenyesha mugabamenyesha amakuru hamwe n'abarundi kugira babimenye mugabo gushika kuri amasaha iyo ngingo ntirafatwa kuko rero turakorana kugira turabe ko imigenda yambere yose igenda neza twibaza yuko ibiganiro dufitaniye n'u Rwanda biko bigenda neza biteye kure mugabo nababwira ko bitarahera urundu n'ibyahera rero n'ishimwe imbere tuzoyibamenyesha hana no mugihe igihugu cyafashe ingingo yo kugurura imipaka naho nyine tuzoyibamenyesha ngira ngo abantu bamaze kumva ibyo avuga arasobanura ko umupaka urafunze mu ijwi rye n'abaturage bashaka kugenda nabo bazabimenyesha nk'uko u Rwanda nk'uko rwabimenyesheje nari maze mu kanya navugaga Kayine Rugaba ageze i Kigali umuhungu wa Museveni aragarutse niko shira kabiri aje nanone kongera kugaruka muri bya biganiro kuvuga ngo ibiganiro bwa mbere bagiranye n'amasezerano ashobora kuba yaragiranye na Perezida Kagame mu Rwanda ntabwo tubizi ko ryo bimuzanye wewe ndi kimuzanye cyo ni indege nabibonye uyaza ubwo se aza indege ya natega ariko n'uko bashobora hari official w'igihugu bana ya leta uvuga ngo baravuga kuri ibi ngibi sibyo kuvuga wena ngo bashobora kugira ibyo baganira bya politique ariko ntabwo bari bagaragaza ingingo nyamukuru ari buganireho mbese urumva bari buganiye kubijyanye n'ukuntu bakongera umusaruro w'ibigori bashobora kuganira niba uzanye generali akaba ari umuhungu wa perezida wa Uganda bashobora gusanga bagiye kuganira uburyo wenda urari mpaka nyine ifunze ifungu urumva nta n'ubwo ifungu ntabwo ifungu irafunze bashobora kuza bakavuga ati barebe tuvuga ngo begetseho ariko noneho baradananye bashobora kuza bakavuga ati reka turebe no kukijyanye n'amabwiriza yo kwirinda ubusuko byose bishingiye ku mabwiriza niba bari batanga bakoresha covid niba bavuga ko rapid test yaba ari ikibazo cy'amabwiriza ya covid ateye ikibazo ku mupaka minisitiri w'ubuzima aba yahuye na Dr. Ngamije u Rwanda wa Uganda bakavuga bati burundi mu kugira ngo tuvure neza abantu bipimishe covid tuyirinde abo bantu niba barimo kuganira ku kibazo cy'iki niba ari byo niba uri generali aje kureba perezida wa republika by'umutekano kuri generali nasobanuga ni urumva baje kuvuga ibijyanye n'imiyembe ntabwo ari imiyembe baze aho rero ni nkunanirira ntabwo nkunaniye njye ndakubwira wowe utanze urugero rwangamije uva ko yagabuye n'undi wa Uganda niba koko baje kuvuga ubuzima kugeza ntabwo ubu rero generali yaje akakirwa n'abandi ba generali nk'uko abantu babibona mu mafoto baba haba hari ikibaye korali mirasire ibigiye kurepeta nubwo tutazi ko hari aho izaririmba urumva yakorari ntabwo muri iyi minsi yaririmba yaririmba da abantu bahoze bavuga ngo nta gihugu cyatera ikindi muri iyi saha igeze ariko twabonye icyo rashikorera ekrene biriya bihugu ariko ntabwo twa uravuga ngo ntabwo mbese bo ntabwo bafite disipurini nk'iyi ngabo z'u Rwanda n'abaturanyi n'abandi ariko ndabizi ko bigeze no kubisesemburaho ntabwo urebye uko byagenze kugira ngo Uburusiya butere ekrene ariko zirakorari za repeta muri hari hakurya
kandi yuko muhungu uwo mu general uvuga yaravuze ati nakizatera anko duhari birabintu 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 ni imitwe kandi y'abadive ya yindi bajyamo ya satana ubonako cyita imitwe ariko ngo bayita amatsinda ariko yahoze ari imitwe numva ngo ikibazo gihari imipaka irafunze iki kintu abaturage bacyumve banaturisha imitima yabo bagume mu ngo zabo basonze upfa bamushyingure oya oya none supfa bamujugunye ijambo ngiye muri ryo riba bamujugunye se basoze ngo upfa pfe ubuse rero nakuturi mu gwa mugo ko nabapfuye kandi nta no wagendaga wigeze wumva leta ngazo iyo menye urupfu rw'abantu bapfuye kuri guma mu rugo leta se yageze bitangaza gatugenda kugira leta yatangaje mwari bubitangaze mutese kandi arimwe mwadushyize mu rugo bataza ibyo kurya se leta yataza ibyo kurya wowe waremye uburyo bushobora guhitana umuntu waranyuze ugatanga ubu nk'aba baturage bashonze bose babuze uko bambuka imipaka ubukene dufite bushingiye kuri za leta ushingiye kuri za leta ariko hano menye ko hari kibitera icyo kibitera cyo bagiye n'icyo babaganira abayobozi igihe cyose numva ngo baganire bareba mu nyungu zo gukomera kw'imbaraga z'ubutegetsi bwabo bw'ubwabo ngo umwe yumvishe undi ko akomeye aho kugira ngo barebe ko abaturage bafite ikibazo ngaho mbwira niba koko Kongo yakiraga abantu bangana kuriya bakaranguraho cyangwa bakaranguza batwarayo ibintu ndebera nawe Bujumbura ifunze ndebera Uganda ifunze nibyo nahoze mvuga ngo u Rwanda rusigaye rumeze nk'agacuma kagira umuntu umwe katagira idirishya ariko kuri Tanzania nayo kuyambuka nakagiraho reka tugare ko kujya minister Albert Shingira avuze urumva aragaragaza byose hane kandi amenye ko bishingiye ku mutekano kandi nta kintu wakora muri iki gihugu sino mu Rwanda gusa n'ahandi hose no ku isi yose nta kintu cyakorwa kidashingiye ku mutekano ariko igituma haka karere duherereyemo ibihugu duturanye haguma kuvuga ikibazo cy'umutekano ugasanga u Rwanda rutaha nta mutekano aha nta uhara nta uhari n'ukubera iki ariko reka nkubwire u Rwanda nirwo muri iyo gihugu cyose nirwo ruto urumva kurusha Bujumbura kurusha Burundi ego kurusha Tanzania tuye na miliyoni 50 na zingahe none se ubugande none se ngera umutekano aka dufata urugero gusa aka dufata urugero kankubaze nyine rekwaza unyu uta bw'igihugu bwongera umutekano muke kunya mutekano muke hoya ushatse kugira ngo reke urumva reka ngukugira ngo ubyumve neza dufate muri cyage cya covid urumva iyo leta dashiraho ziriya ngamba zose twabonye urumva akazajya apfa bari abantu twabonaga hari kwasiga abantu bangaye mu gihugu ntabwo twakwigenya n'igihugu gifite miliyoni 50 n'esheshatu niho hazajya apfa umuntu umwe nako niho hazajya apfa abantu 20 bazajya kuzigeza ku Rwanda miliyoni 12 bapfuye mu minsi ingana ntabwo rero n'umutekano w'igihugu uravuga ngo Kongo impamvu itakaniye covid nuko bavuga ngo hagize abapfa hagira abasigara mwese waba none kubwinshi bw'abantu bitegeye kuri yitatu z'ukuntu ritubwira tubwira ko ibintu yari byinshi n'abantu baba benshi gutekera abantu mu bukwe 1500 cyangwa 2000 bitandukanye n'abantu 2000 umugabo n'umugore bari mu rugo niyo reality rero ntabwo uzafata u Rwanda rufite miliyoni 13 zishobora gupfa mu cyumweru kimwe ngo zingane utaza afite miliyoni 56 kuko abamo bapfa mu gihe kingana gute ko mbona aba barinda nk'abana bavutse badashyitse badashyitse uyu yantu nuko nyine n'ikindi nyugo ariko kingana ntabwo cyo zo cyo ko barinda nk'uko abantu bavuka badashyitse ntabwo ari cyo kibazo ubwo nuko igihugu ariko kimeze kandi igihugu cyose cyaje kugira ikindi bintu gikomba kuri ukuntu mwebwe leta mumeze kuriya muzamera mutya kugeza ryari kubijyanye no kurinda kumumeze nyine mutubuza ababuza abantu kujya ujya habati ntabwo uri umunyarwanda ntibikunda kuri uyu mupaka bati ntibikunda kandi n'imipaka y'ibindi bihugu turanye n'ibyo bihugu iyo irakinguye ariko ku ruhande rw'u Rwanda imipaka yose yegetse erega igihugu cyaba gifite ubudasa kigendera ariko ako kantu k'ubudasa ko ni koko icyo gifite ubudasa ntabwo uzafata Tanzania ngo ijyanye n'u Rwanda ufate Burundi bijyanye na Uganda ufate n'ese wamwe niyo so wahoze bivuga ntitwarebaga za sima nayanga zikira muri Tanzania covid imeze nabi iki bintu wigeze ubona imibare ya Tanzania sa sosi ya covid ubuzima bwarakomeje ariko twebwe mu Rwanda twagomba kurinda abaturage ariko ugiye utandukanye ku Rwanda utandukanye n'ibindi bihugu dufite ibihe twaciyemo hapfuye abantu miliyoni zingahe mu kwezi kumwe ugiye rero ngo ureke ibintu byose birangire gutyo FDL igaturuka hariya abandi bagaturuka hariya bagapanwa u Rwanda se barwara ni iminota ingahe kukuramo ibyo bashatse itandukanye nuko muri Kongo hari amashamba usanga intara imwe iruta u Rwanda nk'inshuro 25 ari intara imwe irimo imitwe y'iterabwoba hafi 25 cyangwa 30 ubwo se urumva ntabwo rero bafite imitwe ngo n'iryo ntabwo bakize baragowe ko babona mu ntambara aha dufite amajwi y'abaturage bambuka imipaka bararira barimo bararira arakubwira ati nagiye kuri umwana wanjye n'ubwo byanze reka reka wenda badukurikiye nabo bayumve
bumve umubabaro wabo abaturage bafite irijwi rimeze rike bamwire ngo abaturage barimo gutekereza batya umuyobozi ubarinze arabarinda ate twebe ejo twagiye camp Kigali turavuga tugiye Kampala ejo tuzakoresha bus baratubwira nyine no gukora rapid test niyo twakoze rapid test ni 5000 none twageze ku mupaka barimo kutubwira kubera ko twebe turi abagande batubwiye ngo twishe $50 tukore PCR test ngo results ziraza gusohoka nyuma y'isaha ibyo bintu bibaho nta mafaranga dufite turabigenza ute ntago nzi nje ubu ngubu ndicara hano sinzi ikintu bari bunkore kuko nta mafaranga mfite numvaga ko ibyangombwa byose mbyujuje nta kindi twasabwaga rero kugera hanga aba tugira ngo twishyure 40,000 ingahe by'amanyarwanda kugira ngo tubashe kwinjira mu gihugu cya Uganda ndumva ari ikibazo gikomeye kugira ngo ayo mafaranga aboneke ntayo dufite yaba twebwe dukorera hano akazi kacu kaba hano muri gare buri munsi yuzanye umugenzi hano kuri Volcano baguha 5,000 y'umujyanye za Trinity za Modern za Simba baguha amafaranga uretse nibyo kandi nawe urabizi ku biryo byinshi twabikuraga hakuri ubu litiro y'amavuta iri kugura 3,000 ariko hari uruganda rwavaga ibuganda bitaga mukwana yo rwabaga dufite amavuta yarwo hano mu Rwanda wasangaga litiro ari 5,000 twishimiye uko Kampala yafunguye wenda ibiribwa biragura make wenda nicyo kintu twifuza ni byishimo bitarondoreka yaba ku baturage bo mu Rwanda ndetse n'abaturage b'i Bugande kuba tugiye kongera kandi guhahirana no kongera gusurana kuba atari baherutse guhura kuko nibwira ko baherukaga guhura mbere iki cyorezo na mbere yuko iyi myanzuro ikakaye yari yarafashwe yo kubuza abaturage gusaba nge nkanje nari mpamagajwe na mubyara wanjye uri hariya mukecuru wanjye niyo yari yaraye noneho mu gitondo baramuherekeza bamwicaza ku cyambo hariya kuri Mani Zirandi ndamanutse ngize ngo ngiye guhura nawe muzane mpageze barambwira ngo ni 30 ndamupepe rwose asubiyeyo nanjye ndagarutse agahinda nako kunyica ngo nyine agahinda ngarukanye nawe agasubiranyeyo nawe niko agenda nyiruva nanjye bwanjye ndikurira nawe ari kurira birakaze iyo mubwira abaturage rwose ku imipaka ya Kingwe ubu nitunyura igishanga muronyera muturasagura maze turinyurira igishanga nari naje nziko bafunga umupaka ariko habaye imbogamizi z'ayo mafaranga 30 ubwo rero perezida wacu wa Uganda nibongere baganire kuri iki kibazo cy'amafaranga 30,000 ni menshi kuko ikigaragara cyo rubanda rugufi hano ruzambuka uyu mupaka azajya hambuka umuntu ufite business igiye kurangura azajya gusura umuntu urwaye gushaka 30,000 byo kwipimisha umuntu apfuye urabyumva ni wa mutabara abasha ukuntu niba bo koko bemera ko abaturage b'abanyarwanda ari ababo kandi babakunda bagashaka ukuntu bavugana n'inzego zibishinzwe z'ubuzima ari za Uganda ari n'iz'u Rwanda bakagira ukuntu borohereza abaturage hanyuma abaturage bakongera bakajyana bakagenda uko byari bisanzwe bakagerageza kubacaginga amafaranga make ku kicyo gipimo cya test covid kuko aya mafaranga abaturage bayafite ntabo murebye n'ikigero n'ibyago twari tuvuyemo cyangwa se icyorezo tuvuyemo abaturage barakenye mu buryo umwe cyangwa ubundi ubwo rero inzego zibishinzwe zibikurikiranire hafi ibintu rwose base nk'abagenda babyoroshya mu kuntu hanyuma abaturage bashe kwishima kandi twishimye ababyeyi twabyinye twavugije impundu twongeye kugira gahinda cyane no kwibuka iminsi tuvuyemo badushubije inyuma turebye ko twari twihutiye kujya yuko twari twumvise ko ikinguye twasanze umupaka udakinguye ahubwo mudufashe mutuvugire imbere mubwira yuko ibyo bavuze twasanze bari kutubeshya kwe twababwira tese byashoboka ko twagiye tukagera hariya ku mupaka w'u Burundi akaba ariho batugarura barabyanga ati muzabimenya ko bafunguye ubwo niba rukundi rero bazabitangaza birenze uko radio yabitangaje ubwo natwe ubwo nicyo kibazo dufite kwakiye tufata udufaranga kwa twaguranye mushyirahamwe tujya kurangura mandelene hamwe na ndimukari twisunze yuko umunsi twinjira mu Rwanda dushyitse ngaha ahubwo twatangaye tuzigejeje hajya mbere bamwe n'abakozi badusubije inyuma timwe nta soni mugiye timwebwe perezida hari rwaravugira ku radio ko u Burundi n'u Rwanda bagenderanye mbere y'ubwo twumiyo ego kandi narimo twitegura ngo nze mu Rwanda nsanze umupaka wugaye nasubira inyuma ngo niho hugaye ko buguruye mutubuzi cyo kutajabuka ariwe twitegura tuzakure imisoko nk'uko u Rwanda guguruye rero u Burundi rwo ntiguguruye cyangwa rwacugaye nyine ni imbera afungwe koko ishyigwe mu ngiro bireke guhera
mu maganda kuko kuvuga ngo yarafunguye gusa nta muntu wambuka nari nziko nibura uyu munsi umwana ari guseke none dore bigeze hafi saa yine zirageze nta n'igice kijana ndakorera kiza nuko nyine abategetsi bo biraba bi Burundi bakaraba ukuntu babikora nabo babonye bishoboka bakugurura nabo leta y'Uburundi cyo nawe isaba nuko yokugurura imipaka na cyane cyane twebwe abakenyezi kugira ngo kandi twongere dukore gwa rudanda za ruto ruto njya bukambibe niba uyu mubyeyi koko avuga aya magambo retira murindi niba avuga tereka nundi twiciye y'ibishanga baturase ayo cyane kwa kuno umuntu ashaka kujyana ati so akavuga ikintu Scovia ariko atari ukuvuga ngo mu byo kuri abivuze kubera ko mwese ni ushaka kujya kuraswa ntabwo ashaka kujya kurasa ariko haraho ashaka kujya kandi mwamubujije kujyayo ariko bamubujije ngo kuba ko hari ese ariko reka nkubaze ibintu byose ubiretse urubona ibigo by'abapadiri bikanira kubera icyo uzareyo umuzi ko mwana w'umubapadiri muri seminari waho wanyuma ashobora kujya mu bindi bigo by'amashuri bisanzwe ugasanga abaye uwa mbere kubera iki hari abafite discipline arigagira gute ariko abandi muri 9 years uzabarebe hari usanga afite amanota 25 ngo abaye uwa mbere rero udakaniye ikintu cyose suko udakaniye haba mu kazi haba muza gusanzwe udakaniye ntuzasanga abanywa bitagondereye mama barigeze babaje akantu kose yarabaye mbese ubu mwaka mbese urwanda rwakagiye abaturage kugira ngo bagire uburere oya nabwo icyo cy'uburere bumva ibintu nyine ko biri serious igice cyose kigomba kuba serious reka rero turoheje ikintu koroshye birangira bigenze gute reka rero turebe ubuseriye reka dukore iyi mapu turebe iyi mapu ya Uganda n'u Rwanda uyu munsi ubushize ubwo Kaine Rugaba yageraga i Kigali kuzagera kuri general akaba muhungu wa perezida binavugwa ko ashobora kuba ari uzamusimbura yageze Kigali murari razamukira zigera ku gasongero ko gufungura uva ko ari ugiye guhinduka uva ko ari ugiye guhinduka atahana ndetse n'umusirikare wari warafashwe ku mupaka wa hano ufatiwe mu gihugu cy'u Rwanda wabo aramucyura aramanuka ageze iwabo i Bugande basezerera generali mugenzi we wari ukuriye Semayo umutwe w'ubutasi bwa Uganda baramusimbura bamusimbuza uwo baha eranka muri iryo joro ngo majoro uyu baravuga ngo agiye Sudani y'epfo sibyo ariko byabaye mu mapro gusa nuko arimo yitegura imizigo y'izinga ngo age Sudani batoya bagaruka muri polisi bataho kugaruka muri polisi ashinzwe imyitwarire harya na discipline nka military imyitwarire hanyuma bati umupaka urafunguwe sibyo abayobozi bagiye gufungura umupaka tubona uwitwa Linda i Kigali kuriye urwego rw'abinjira n'abasohoka ni ugiyeyo haba haje n'ubugande nabwo bwohereje undi ndagira ngo abantu bumve iyi mapu ubwo aba bantu aribo bazaga guhura ku kibazo kimaze imyaka uyu mupaka wahuriyeho ushinzwe abinjira n'abasohoka mu Rwanda Linda agahura na mugenzi we wa Uganda uyu mupaka wari warigeze uhurirwaho na Perezida Kagame na Perezida Museveni ndagira ngo nkumvishe uburyo ikibazo cyari gikomeye gufungura uyu mupaka bitari bikwiye gufungurwa n'aba bantu ku rwego bariho abinjira n'abasohoka wagira ngo yari imipaka idashobora kwinjirana kubera ko abantu badafite za pasiporo kandi bitangira byo byatangiye bivugwa ko bawufuze ko ari aho bubaka ku ruhande rw'u Rwanda byatangiye umupaka wubakwa bigezeho bitangira Uganda ikubita abanyarwanda ikabatoteza birangira imitwe y'iterabwoba irwanya cyangwa inyeshyamba zirwanya ubutegetsi bw'u Rwanda batavuga rumwe bari i Bugande birangira Ubugande nabwo ngo bwicurubozo abanyarwanda birangira Museveni na perezida wa Uganda na perezida Kagame w'u Rwanda bahurira kuri uyu mupaka bari bafite abaperezida b'ibihugu bitandukanye bagiye babahuza kera usibyo ko igihe abaperezida b'ibihugu babahuzaga n'abantu ntabwo abasivili bakunga abasirikare n'ubwo byanashoboka n'uburyo banazanye urabyo biriya byo iyo ndavuga nti ntacyo ariko koko ntacyo byatanze ariko kuzaho de domicile gusa ibyo biba bigize bite biranze ariko noneho uyu munsi iyi mipaka ubwo ushinzwe abinjira n'abasohoka mu Rwanda yahuraga n'u Bugande naravuze nti umupaka ugize ute ufunzwe burundu ntabwo umupaka wahuriraga aho abaperezida b'ibihugu babiri ba generali babiri abantu barimo kuvuga ibintu birenze birimo imitwe y'iterabwoba ishaka guhirika ubutegetsi igira ite
uyu mupaka wafunzwe kubera icyo kintu ufungurwa nabo bana nasobanuye neza kuba ngo urwanda rwashinjaga cyangwa se rwatunga gatoki Uganda ko rucumbikiye bya mitwe iterabwoba ya RNS hanyuma urwo Uganda nayo igahita itunga gatoki urwanda nitwanye ubutegetsi ntabwo ari iterabwoba ari indi dosiye urumva ariko byose buri yari no kubona bijya kugira inose muno agira neza tabuteye ubwo hanyuma uru Uganda nayo igahita ako kantu ndakumvise neza igahita igira iki Uganda igahita ishije urwanda no cyangwa se gatunga urutoki urwanda ivuga ko yohereza inasiye muri Uganda none mwumva abantu barimo kujya impaka kuri ibi bintu kugira ngo umupaka uzafungurwe n'abantu basinye kuri passport bashinjwa binjira n'abasohoka abari bajya gufungura umupaka wafunzwe kubera izo ntuza zose utanze ni nayo mpamvu abaturage akubwira ati ni nzicira panya n'ubundi ni hahandi baturasagure ariko nubwo yavuga ngo azacapanye bamurasagure nk'uko abivuga wiyuke ko abivuga nk'umuntu wabaye kujya kuzana ibintu hakurya wibuka ikindi leta y'u Rwanda ndagaruka kuri leta y'u Rwanda urumva yavuze ko ibintu by'ingenzi bikenewe mu buzima bwa buri munsi bajya kureba Uganda barabitondaguye bavugamo gahunga bavugamo amavuta bavugamo twamatera bavugamo iki atenganeza amatera mu Rwanda zirahari gahunga dufite intara y'Iburasirazuba ihinga ibigori ijana ku ijana dufite ABCD ibyo ntazagira umuntu wongera kugira iki wongera kujyayo urebe ko ibyo umukuru bageze gutya bakaba bamashe urumva bakomaga yubusa barayubusa kubera ko ntibabibonye uyu munsi abantu bose barimo baravuga amazina y'ibintu byavaga i Bugande birimo njye nk'uko mvishura umugabo bivuga harimo amavuta yitwa mukwano ya buto cyangwa amavuta yo guteka harimo viti ngira ngo abantu barayibuka kera ikigera ikigara ukuntu nari inkeye iyo yaburiwe irengero sibyo noneho uyu munsi rero General Kainerugaba agarutse Kigali ku nshuro ya kabiri sibyo hagiye kuba iki uruge uruzinduko rwe ruvuzwa ageze ku kibuga ntabwo rwigeze rutangazwa mu buryo bukomeye nk'uko rw'ubushize byagenze kandi yuko ubushize arabaje no kubishyira kuri Twitter before yuko naza kugeza ubu usibye mu kanya gato wenda ba Yoland umuvugizi wa guverinoma n'abandi babivugaho ariko ntabwo uruzinduko rwashyushye nk'uko rw'ubushize rwashyushye aha turi rwibaze ngo inshuro ya kabiri bayitetsemo iki ibya mbere byo batetse byarapfubye ngira ngo urabibona nyine arakuntu iyo ufite questionnaire ryo gukora ibizamini urumva bagwa ibizamini hajye ureba ikibazo cya mbere gifite ABC ukareba A bakubaje mu Rwanda ugezweho turi tungahe ugasanga n'utuzi ukagisimbuka bakakubaza umuyobozi w'umudugudu wawe ugasanga wari mutsi wagiye mu zindi karitsi ukabisimbuka ukagera kuri ABC wagera kuri D ukabona bakubaje amazina ya papa wawe na mama wawe ugahita usubiza ayo ngayo ugakomeza ubwo rero naho naho bageze ngo a yarapfuye ubu rero barakora be barayisimbutse barayisimbutse ubu barakora be ariko iyi be twibaze nicyo nahoze mvuga abantu banacyumve imipaka irafunze itangazo rya leta y'u Rwanda rivuga ko bafunguye imipaka yose abantu bakajya bambuka bubahiriza amabwiriza ya covid minisitiri w'ubanyi n'amahanga w'u Burundi aravuga ko bo badafunga umupaka bakiri mu biganiro. Turacyari mu biganiro. Bwo buravuga ko umuntu atanga ibihumbi ngira ngo bumvishe 30. 50 n'abandi bahari baba 30 hari aba 50. Ibyo byose biri mu abaturage ngo bishe ibyo bivugira. Ibyo byose abaturage barimo bavuga birimo birabera hariya. Iyi numero ya kabiri abantu bitega iki ko hari kiri bubi. Icyo bakwitega ni kimwe. No kwitega ko ibyo byose afite ara mu kirundi arabantu bita ngo ni ntwaza ngo ari ntwaza meta ati uyu nguyu numero kabiri uruho uvuga cyangwa se baje gukora B kubera ko A ya fairinze ariko sije kureta nako yemera ko igiye fairinga ariko reka twebwe tujye mu bisanzwe abaturage bumve ko ba fairinze A ya fairinze bagiye kuri B iyo B rero kiri buvemo niki haravamo icyo bita tegereza kuko nawe icyo nzi cyo nawe ntabwo azanye imvungure mu mufuka ngo aje guhereza abantu ati mwakire inzara ibamiriye nabi oya ubwo no kuza kwabwa ati hari ku buryo leta iri itegura uburyo muzabona izo mvungure zikabaramira mu gihe hari igitegurwa kugira ngo ikintu gihari rero ntabwo turabona leta ya Uganda ifata aba bantu bose bakomeye ifite bane urumva bavugwa bari mu Bugande
bashyigikiye barimo Kayumba Nyamwasa General wahunze u Rwanda n'abandi bantu batandukanye ngo tubone uburyo bavugana sibyo bavuga bati turabasezereye kuko biri mu bibazo bari bafitanye na Kigali kuko ntabwo ba Uganda abamusa bo mu South Africa hanyuma naho shaka ko tariyo ingabo z'Ubugande zaje muri Congo kandi zijya hafi ya Goma zivuye Ubugande u Rwanda ruguma hano twibaza niba mu byo hano bitari bimeze neza kuri aba bakayumba baraha bikaba byikozemo nizagiye Congo nazo zituranye n'u Rwanda niba iki kizero kitagiye gukomeza kuzenguka ariko leta ikubwira ko hari ukurinda ubusugire bw'igihugu kujya ku mupaka ntabwo ingabo z'Ubugande zo ziri muri Congo ntabwo ziri ku mupaka izo zizajye kurwanya ADF zagiye kurwanya ngo nyeshyamba yawe urumva rero umuntu mutavuga rumwe kuba ari ku muturanyi wawe kandi umuturanyi ari mufitanye kandi uwo muturanyi byitwaga ko mukundana hanyuma akaba yakiriye umuntu mwangana niyo mpamvu uyu mupaka wa Congo nawe uri muki urimo ibinogo kuwambuka abantu batsikira hanyuma rero ubuzi kizakurikiraho nakibwirwa n'icyo ahonda ugomba kukimenya uburyo impamvu ugomba kukimenya impamvu ugomba kukimenya ni uko nka Scovi uzicara ugategereza yoranda amakosa y'umuvugizi wa guverinoma akavuga ati leta y'u Rwanda yatangaje ko impamvu imipaka ari ifunzwe ABCD babyari imeze gutya na gutya imbogamizi zose zagize kizakuweho none uyu munsi rero abyawe ngo umwenda rukengereje ahera cyane watabutsemo kabiri ubu rero umwenda rutawarukengereje igatona watabutsemo kabiri wese no kwigererayo ndagira ngo mbabwire niba ubwo budutegereje kutabukamo ubu mwenda uhakinze ukomeye nka rumbiya sibyo ukomeza abantu se bawukomeje nyine rega n'abantu bawukomeje n'abana b'ukomeza banahorosha nyine rumbiya nibo bayishyizeho kandi buriya rumbiya iri mu myenda ikomeye ubwo rero abaturage ndagira ngo baturiye imipaka n'ahandi n'abashaka kujyayo mwikwangiza amafaranga yanyu mugura amatike utazambuka cyokora ufite amafaranga ye najye kugura itike y'indege ajya Uganda sibyo ariko uvuga ati nirukankana ibishyimbo narinejeje i Rwanda mbigurishe ku Bagande hanyuma nanjye ngarukane akawunga k'Abagande uwo nasubiza amerwe mu isaho kuko ibishyimbo byonyine ajya ashaka kujyanayo ntabwo bivamo amafaranga asabwamo igipimo cya COVID sibyo umuturage utuye i Rubavu ucuruza inyanya ku gitebo zikaba ku munsi wenda yunguka amafaranga igihumbi akavuga ati igihumbi ndayarya hanyuma bitanu nyagumane ndangure ejo nzongera nsubira igoma nagenda asubiza amerwe mu isaho kubera ko ntabwo ibi bihumbi bitanu bizavamo resepase hari n'ikindi ngo babaka kibemerera gukorera muri Congo wareba ibihumbi cumi na bibiri umuturage agura resepase kandi resepase iyo bagiye kuyibara n'ibindi hari ngo bigera kuri cumi n'umunani sinzi ibindi bababaza n'ibiki byangombwa wenda wajya kuri ugasanga ako gatabo ka resepase bagateramo icyumweru kimwe kashe kakuzura kubera kugenda buri munsi ntabwo iyo kamaze kuzura bagaruka ngo bavuga ngo resepase igomba kumara umwaka ngo bamuha kandi gakopi bamuha kandi gakarine kandi kwari ko bari kumva bari ko impapuro nyina nka 10 na zingahe izabamo zose n'ubwo ngo impapuro yo zishize ubwo n'agaciro k'iyo pass rese passe kaba karangiye iyo yagiye gufata indi yishyura nkaho afata indi kuko iyo afite yataye igihe iyo idafite urupapuro iyo yarataye nta kiki kumariye nawe umbwira uyu muturage yari ufite ibihumbi cumi bitandatu by'igishoro yacuruzagamo inyanya ku gitebo cyangwa dodo nawe nasubire mu rugo amenye ko Kongo itakigendwa ubugande nawe ibishyimbo bye nabitogose urumva abigerekeho umushogoro amenye ko akawunga katambuka kuko ntazabona uko agerayo inzira ntabwo zigera ko mu Rwanda abantu baturiye imipaka rero y'u Burundi nabo bo rwose minisitiri w'inyina n'amahanga areruye turashima ko u Rwanda rwafunguye ariko twe ntiturafungura natwe nidufungura tuzamenyesha itangazamakuru namwe mu bimenye abaturage mu ariko yatanze icyizere avuga ati ibiganiro wagira ngo se umunyapolitiki akubwira ati byaracitse ntituzahura niyi ibiganiro byazaba 2040 bari gihari nyine bari mu biganiro ubwo rero amaso baherekeze kwa Samia naho basigaye honyine none ukibaza ukuntu Tanzania umuntu w'i Rubavu azasoroma dodo akazijyana rusumo
sivyo? Hanyuma mbwira umuntu wanemba ukuntu azaza kujya Rusumo. Naso mu Rwanda kwaje mu Buhinde. Kajya kuzana ibintu cyangwa mu Bushinwa. Ntabwo bagiye kubizana ku gitebo azana muri kontineri. Ujya mu Bushinwa. Umuntu rero ugi Bugande akagigoma akajya hakurya hano i Burundi akagibukavu ni wa muntu wirukankana gafuka agateye ku rutugu atwaye igishoro cy'ibihumbi bitandatu urumva cyangwa agiye guhahisha amafaranga atarenze ibihumbi birindwi cyangwa icumi abo rero icyo twita rubanda rugufi ni mwicare mutuze mwemere urwaje kuko abanyapolitiki bagize bate baratubeshye mu nyandiko ibyanditse se byo bivugwa nta nubwo ibivu ibyanditse nibyo bivugwa ariko si byo bikorwa imipaka y'u Rwanda ku Burundi kuri Kongo kuri Uganda ntirafungurwa nubwo ibi bafunze bitandukanye kugeza ubu dufite umupaka umwe ufunguye umuziro wa kabiri umupaka ubwo ni imipaka ine ubwo ndavuga ku bihugu kuko usanga imipaka ari myinshi nka Rusizi bafite myinshi nuza rubavu nakagitumba nakagitumbira hari turimo turavuga icyo ndimo nkubwira icyaba cyose abaturage bareke kujya kwangiza amafaranga yabo bajya ku mipaka n'umwanya leta ifunze imipaka kuko urumva niba leta y'u Rwanda ivuga ngo irafunguye ariko ikabizi ko abaturanye hari ibyo batarumvikanaho ntabwo ifunguye ko buriya none umuntu ikibazo ahantu kinari scove ni ukumenya ngo ubundi iyo bajya gufungura imipaka abayobozi bakuri b'ibyo ntabwo bavuganye kugira ngo barembagamize zirimo kuko ubu ni urwa ruzo murafunguye umunsi banye n'amakuru avuga ati natwe ntabwo turafungwa nubwo leta yafunguye natwe ibyo tugomba kubanza kunoza n'ibiganiro bikirimo ubwo si babafungiye wenda ka tuvuge ku butegetsi burumwe buri gihugu kigenga ku byemezo gifata ariko leta yakabivuga iti nubwo dufunguye twe imipaka irafunguye ku ruhande rwacu ku mipaka yacu yafunguye ariko abaturage mwe muretse kugenda kuko abaturanyi ntabwo barafungura kuko byanga bikunda leta ifite ayo makuru cyangwa se wenda leta yerekanye ko imipaka ifunguye wakuzuza ibisabwa urumva birimo ibyo ngibyo bavuga byo nka Uganda ibyo ngibyo n'ubundi izo kondisiyo bashyiraho zirasa niza wa nyine ndavuga yindi mona izo kondisiyo bashyiraho zirasa n'izo umuturage uca ku kibuga cy'indege kwipimisha rimwe ugenda ugaruka wamara iminsi ukagaruka ugomba kugira utya nduvuga ngo ni urugendo rutari urw'umucuruzi muto n'urw'umucuruzi n'urw'umuntu utembereye n'urw'ugiye mu nama mu kazi runaka atitaye ku giciro nk'uko atavuga ati indege irahenda akagigendamo agiye muri iyo nama cyangwa n'ibindi nuko niki bigimeza bite niko n'imipaka imeze umuturage ufite amafaranga afite business yazi ko ari nini azagenda ariko ikibazo hagira ibicuruzwa bizinjira byinshi bya bindi bapakiye ku makamyo ku mupaka w'Ubugande ntabwo bikunda na zira kamyo nke y'abantu bavuga bati ku munsi ashobora guca hano nk'ikamyo zitageze kuri 20 nabwo ntabwo bari shua ntabwo abantu bazi neza niba ziri ari ikamyo zije cyangwa ari transit ari ziva Nairobi zigaca Ubugande zigakomeza wenda zijya Kongo ariko sije ko ntacyo n'umuntu ministre w'abanyamahanga avuga hacyo aravuga yaraducecekanye ariko reka avuge yagiye ibyo no ministre w'inoza yivugiye wa ubuhinzi n'ubworozi urumva Jardine se sorry uyu mudamu noza ministre umudamu ubucuruzi ni ubucuruzi Habyarimana yaravuze ngo hari ibiganiro hagati y'ibihugu urumva ku bijyanye n'ibicuruzwa byakwinjira rero niba n'umuturage ajya gushaka ikintu i Burundi cyangwa Uganda cyangwa Tanzania urumva PSF izagira iki ko bagomba kugira niba waramwumvise yewe sinari nanabyumvise ko yabivuze niba yaravuze ko impande zombi zirimo kugana ngo abaturage babone ukuntu babona ibicuruzwa ni ukuvuga ko nabo babizi neza ko imipaka igifunze ibicuruzwa bitaraboneka yarabivugiye ibicuruzwa byazamukaga ibiciro ntawe yabivugiye bivuze ngo rero arabizi neza ko no mu bihugu duturanye nabo ibicuruzwa ntago bemera ko byinjira mu Rwanda ntabwo ariko ibicuruzwa kuba biva mu Bugande bibuzwa n'abagande bibuzwa nande ubwo n'abanyarwanda nuvuga ngo bafungura imipaka bakabuza ibintu kuza ubwo bafunguye nyine abashaka kwereka bashaka kugira ngo ibyabo byo mu gihugu bitaza kugira iki gutagaciro
babonye kumbuga nkora nyambaga sport bintu babonye bavuga ati kuba barekuye bino bintu leta nibirebere zo leta yashishikarije abantu mu mushinga inganda zizagahunga mu mushinga inganda none bakoze bafunguye isoko se uwashinze uruganda kimironko none kuki mushaka ngo turye ibyo mwaduhaye gusa kandi amafaranga yishyurwa ara yacu hanyuma se urumva hanyuma se wa muturage azazamuka gute kwa makuzamurwa n'abanyarwanda abene igihe ukora bazamuzamura reka turebe general Kayinerugaba icyo ari buvuge Kongo kugeza ubu ntakiravuga Bujumbura ministri wanyine amahanga aravuga ibiganiro bishobora kuba ejo tuzazamuka ro ku Rwanda twamaze kubona igisubizo kigize cyaye cyazanye Kayinerugaba ntacyo mfusho mbere mu mwenda ntagihari nawo kintu cy'abantu ntabwo ncine njaho uraje ngo nanye mbabeshye nkuko mu leta yababeshye bakajya kumupaka urumva yateze indege nubwo ari ya leta akazaje umese mu butembere bari ntabwo sinzi niba tembera baje kuvugana ariko hari ikintu bananiwe kumvikanaho nubwo kijya himpaka hari umwe arabwira undi atishyira mu bikorwa icyo undi akabwira undi ntabikore utabikora ninde n'umumenyi uzamuka akaba bimuziwe kuko uri leta leta nyine ntabwo ari ifata ibyemezo uri muri leta zijarajara ziraho ari leta zifata kandi mbona wava mu leta y'abatabazi wowe uri y'abatabazi nta byemezo ufite niyo yari leta ihunga urabona leta iri mu nzira ihunga nta cyemezo yafata nawe uri muri leta zihunga turi muri leta ikibazo agashira ibintu ku murongo ntabwo leta ari ugufata ibintu gusa ngo Reka dusoze iki kiganiro dushimira abadukurikiye kandi kuduha ibitekerezo kudukurikira gukora like comment n'ibindi byose nibyo bidufasha kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bigende neza gusa dusoze tuvuga ngo ikinyoma gikomeye leta yakibeshye abaturage bayo kwifunguye imipaka n'abarangi baracyakira bari gukora iki kizere cyose umuturage abagifite muri leta aranasesengwa ariko ikizere cyose abaturage babagishyize kuri leta ubundi bakomeza bayigirira ikizere rero biyakire iyo nta mahitamo ahari wemera ibihari mugirira amahoro imana ibarinde uyu bagabo ntabwo ari generali bagabo umunyerondo icyo kintu mujye muguma mu kigumane urumva dufite generali bagabo joni nge navuga kuri bagabo umunyerondo ibyo nagiye kugira rero uyu mpfobye dore no bongo generali bagabo joni generali mu ngabo z'igihugu urumva hanyuma nande nko generali wajye mu rugo ahubwo nahoze nyangwa n'umunyerondo urinda umudugudu wose kumbe ni inzu imwe oya nibyo utanze igisobanuro oya cyasobanutse reka dusohoze reka tubashimire mukomeze kugira ibihe byiza